The Zoom TV 24 na utarakanda subscribe kanda ko kamenyetse kumutuku kandi to subscribe kugira ngo uzaje ubona n'izindi video zitandukanye utasanga hande turabakunda. Uyu munsi rero turi kumwe n'umurika imideli umeyo uzwi cyane hano mu Rwanda, tugiye kumubaza byinshi mu kazi ke, byinshi ku buzima bwe nk'uko muraza kugenda mubikurikirana mu kiganiro tugiye kugirana. Nge muri buze kubana muri iki kiganiro ndiremera gahita umutumirwa wacu ni Sekamana Eric w'umurika imideli hano mu Rwanda, umwe mu bazwi cyane nsishize nibwo batoraga Nyampinga w'u Rwanda. Yes, mu bajajas ba Miss Rwanda final hari harimo Mutesi Jolly, ngira ngo abantu bagiye bamukritika ko atavuze icyongereza neza kandi ari gusaba abakobwa gukoresha icyongereza. Nyuma yaho, mbere yaho gatoya, wari watangaje yuko umukunda. Ubundi tubihurije hamwe ibyo bibiri, ubundi Mutesi Jolly umukunda mu ruhe rwego, n'icyo umukundira? Nyine mukunda nka Misi y'u Rwanda. Mukunda nka Misi y'u Rwanda, ariko reka nkubwire, kuvuga ngo ntago ari amarangamutima. Jolly afite byinshi yakoze. Ni ukuvuga ngo hari njya nkurikirana kuri Instagram ye, akora ibintu bimeze nk'ubucuruzi nka business za transport, ibintu nk'ibyo. Mu by'ukuri afite ibintu byinshi yakoze. Kuba yarakoze wenda mbyite mistake, kuko nka kuriya ururimi na ba nyirarwo rurabananira, kandi ari ba nyirarwo nyine. Nkanswe wowe umunyarwandakazi rero, kuba yaravuze biriya ntago mbona ari nk'ikintu cyatari. Naho afite ibintu byinshi yakoze, abantu bakwiye kumureba. Njya numva abantu benshi baba numukoreraho critique, na nubwo nkunda umuntu umuvuga nabi. Ni ukuvuga ntago ukunda umuntu umuvuga nabi. Umuntu yavuga ko mu bamisi bose u Rwanda rwagize uwo wibonamo cyane ari Jolly. Niwe nibonamo, genda mwikundira cyane. Okay, wenda reka tugatindeho cyane, wenda Eric uri umusore sibye, na Jolly ni inkumi. Burya nandi urivugira ubusa imusozi, abantu bagiye banabigarukaho baravuga ati wasanga mukundana. Ibyo ngibyo byo bivugaho iki? Oya, ushobora no gusanga atanze. Ntabwo urabonana na Jolly amaso ku maso? Njye nyine muzi nka Misi, naramwikundiye, mbona asa nk'abafamiliye banjye. Ubundi mbona asa nk'abafamiliye banjye. Umuntu yavuga yuko ikintu gikuru umukundira ari uko asa n'abafamiliye bawe? Njye iyo murebe mbona ameze nka sisita wanjye. Rero umukunda nka mushiki wawe? N'ubundi ntabwo mvuze ngo mukunda nka mushiki wanjye, njye ntaba mbeshye. Njye mukunda nk'uko nakunda umukobwa undi ari we wese. Ariko ntabwo ukunda umuntu byizana gutyo gusa. Ibyo aribyo byose hari nka karite ubona kuri Jolly, uvuga ati njye Jolly afite karite iyi n'iyi, nizo zankuriye kuri we zituma mwiyumvamo. Karite navuga kuri we ameze nk'umurida, umurideri, umuntu ushobora kuyobora abandi, umuntu ushobora kuba afite ka kantu k'igitsure gakeya cyangwa ko kuba ari serieze mu byo akora. Ni nayo mpamvu ubona ka kanama nkemuramaka kamugiriye icyizere, nyine ngira ngo ni season nk'iya kabiri abayemo umujaji, nkuvuga ngo hari ikintu mubonamo cyiza. Njye narabimukundiye rero. Tugusanze aha ngaha uri muri photoshoot, ubundi mu kazi kawe ko kumurika imideli, mu busanzwe gahunda uba ufitemo ziba zihagaze zite? Mu busanzwe ubundi gushotinga biba ari nkasije cyangwa ikintu ushaka kuvuga, usobanura, wamamaza ikintu uri kwereka abana mu buryo bw'amashusho cyangwa bw'amafoto butavuga. Yes, ni ukuvuga ngo ubundi iyo muri gukora photoshoot ni iki kiba kigenderewe ahanini? Yewe, muri rusange ibintu byose birakenerwa. Ni ukuvuga ngo ikigenderewe ni ukwereka wa mukiriya wacu wenda niba ahari koko, icyo tugaragaza cye ashobora kuba ari ikinyobwa, ashobora kuba ari umwenda, ashobora kuba ari scene runaka mukina. Hakenerwa ibintu byinshi. Ni ukuvuga ngo ushobora no kwifashisha n'ikintu icyo ari cyo cyose kugira ngo serivisi ugezeho umuntu amenya akurikiye biturutse ku maso
abe yabasha kureba wenda nk'umwe mu bamurika imideri mu Rwanda navuga yuko babimaze nk'igihe ubundi ubona wowe ugeze ku ruhe rwego ugereranyije n'inzozi wari ufite utangira gukora ibintu byo kumurika imideri bo urwego mvuze navuga ni igice gitoya ahanini naje mparanira guhiga kuba uwa mbere nza kugira amahirwe mbigwaho ariyo yiriya wadi nyine ariko ntago ari byonyine nshaka ari ikindi gice gisigaye ikindi gisigaye numva ni ukujya hanze nibura nko muri East Africa kose ntago nakwizeza neza ko Afurika yose umuntu ahita yihangara ako kanya kereka nko mu myaka itanu izi ariko agace kamwe niko nafashe numva nishimira ni rwo rwego nakumva ko niba ndi ari best male cyangwa top model w'u Rwanda ari intambwe ibyo byose yagezweho ni agace gatoya niyo mpamvu hari cyari ibindi bigikomeza wenda nko kuba uri top model w'u Rwanda waratwaye iriya awadi ni iki byahinduye mu kazi kawe na umuntu yavuga ko ari akahe kamaro bigufitiye akamaro bimfitiye ni ukuvuga ngo ndabasha kwinjira muri kampani iyo ari yo yose niyo ugize amahirwe ugasanga ni abantu wenda bakurikirana showbiz hari aba bakuzi nk'ahangaha dufite hari sample turi gukora ya kampani itwara abantu mu kirere ni ukuvuga ngo ni transport yo mu kirere niwo dufiteho sample zabo turi kugerageza kubatunganyiriza byavuye kuri iryo rushanwa natwaye usanga ubasha kubona abakiriya wenda reka dukomeze wenda nko mu kazi kawe usanzwe ukora ka buri munsi ngira ngo wafunguye ishuri ryigisha kumurika imideri ibyo ni igitekerezo wagize gute se wumva bizafasha iki abana bakizamuka bashaka kumurika imideri urumva ikintu bizafasha natwe twagiye dutangira ubona umuntu abaye nk'ukuzi ugasanga wenda hari experience udafite ariko nuko ngo niba waratangiye gutoza umwana akiri mutoya ashobora kuzamuzamuka afite ubumenyi burengeje wenda ubwawe akaba azanahagararira igihugu kuturenza numva wenda no kugira abandi bamanuke bakora mu gihugu bazakenerwa yewe no kuri ya Made in Rwanda abantu bahora bavuga iza iri kugenda iza ni ukuvuga ngo urabona nk'icyiciro cya mbere cy'abamurika mideli babanje ntabwo bigeze basiga ikibakurikira twazamutse dusa nk'abiyigisha ariko urumva twebwe niba tuba dufite abandi turi kwigisha bizaborohera ubona kuva wafungura ririya shuri ubona bimaze gufasha iki wenda industry ya fashion mu Rwanda ni hanini hari abatangiye gukora ibitaramo Rwanda Modest ibona abamanike Rwanda Culture ni uko yewe na Miss Rwanda ngira ngo impanga za Beriz na Belinda bavuye muri agency bajya kwiyamamariza kuba aba Miss urumva ni Miss Rwanda iba yababonyemo ubwo bushobozi ariko twara aba trainings ni izihe gahunda wenda umuntu yavuga ufite muri iyi minsi uri kurebaho cyane kurusha ibindi byose gahunda ihari ni ugukora video zamamaza ndetse hari no kumurika awadi yanjye nzayimurikira abafana hari no gufungura kaosh ndi gutegura kaosh ari naho izatangiriramo n'abafana banjye nzabatumira bakaza urebye ndetse na video ya MTN turi kurangiza ni ibyo mfite muri aya mezi nk'ane cyangwa atanu muri rusange iyo witegereje neza igihe winjiriye muri ibi bintu byo kumurika imideri ukareba naho bigeze uyu munsi ubona ari ibintu biri gutera imbere cyangwa ubona ari ibintu bitavaho biri ubu si biri cyane nk'uko muri 2016 na 5 byari bimeze ibyo byafashe indi ntera ariko ku kintu kijyanye n'ibigo bya leta se cyangwa abikorera ku giti cyabo ntabwo birabacengeramo ko bashobora gutanga serivisi cyangwa kugaragaza ibikorwa byabo biciye muri fashion kandi birashoboka cyane ubu bisa nk'ibyahagaze gato kandi byagakwiye kuba byafashe intera ndende ubu byagabanyije ritmi mbere yari irimo nyinshi cyane sinzi niba ari uko hari showbiz wenda igira gutya igasa nk'ikonje niba tukiri mu ntangiriro wenda y'umwaka ariko nzabiramo ibigera nko mu kwa gatandatu ubona biterwa n'iki ni civilisation itaragira mu bantu wenda reka
reka wenda nguhereze ishusho yanjye nk'ijisho ry'umunyamakuru ngera henshi nganira n'abantu benshi batandukanye njyewe iyo ndeba kumurika imideli mbona biri mu bantu cyane kurenza icyo gihe uri kuvuga kuko ntekereza ko icyo gihe uri kuvuga igihe mwabyinjiriye murabizi nta mwana washoboraga kubona akunze ibintu byo kumurika imideli cyane sibyo wabonaga nyine umuntu abijya makuze cyane cyane ari wa muntu bisobanukiwe wiyemeje cyane cyane ko abantu batanabyumvaga neza ariko uyu munsi hari ama agence menshi y'abana bishyira hamwe bubona bafite ubushake bashaka kubikora ntago ikibazo cyaba ari kuba mu ruganda rw'abamurika imideli hari ukuntu mutatanye reka nkwereke kuba una burya kubona abantu babyitabiriye cyane ubu harimo nuza yiga catwalking runway iriya yo kugira ngo azinje muri competition z'aba miss sibyo kuba dutatanye burya hari union y'abamodo irahari muri RARC ntekereza yuko uwadushaka wese burya aciye mu nteko rurimi n'umuco arahadusanga turi na benshi tumaze kugira hafi mu gihumbi sibyo ntago njye ntekereza ko dutatanye ahubwo harabura ya determination yabo bantu bafite ibikorwa uretse ko hari kampani zabitangiye hari izitumanaho zigiye zikoresha abamodo ariko ibitaramo ngo byongere bigaruke ngira ngo nka Tekno niyo yari ifite Kigali Fashion Week yari imaze Kigali Fashion Week yari imaze gufata intera ndende nkereka ko umuterankunga niyo wari uhari ubu nta wundi uragaragara usanga ari igitaramo nyirizina gihari gusa kidafite umuterankunga ugasanga ntibirafata rwa rwego rwo hejuru yes nk'abantu mu bimazemo igihe mubona hakenewe iki kugira ngo uruganda rwo kumurika imideli rurenga haruri ikinumva gikwiriye government idufashije ha hantu hagomba kuzamukiramo za made in Rwanda iyo ari yo yose bakayihuza na fashion byakunda kandi buri kintu cyose burya gifite umudeli gikozemo si ngombwa umwenda yes nibyo aterwa na product iyo ari yo yose government ibishyizemo imbaraga ni ukuvuga ngo bakaduha ijambo n'ubundi turarifite yego ariko kwa kundi ikintu bagishyiramo imbaraga hari ubwo nabyutse ndeba kuri Twitter nyakubahwa yari yanditse ngo ibintu bijyanye n'amavuta yangiza uruhu ibintu byose bihinduka ubu ngubu nabajije ngo mukoroga irihe ntushobora kubibona nubwo ngo ikintu gihawe ijwi gatoya byajya no mu bikorwa nubwo ngo ya made in Rwanda yakihuta bayishyize muri fashion cyane ubundi Sekamana Eric uri umusore nta kintu ubaye ubundi ufite umukunzi ikibazo uko abantu benshi barimo barakimbaza n'aha ni ukuvuga ngo njyewe nta nubwo ari igihe gitoya njye nzamubereka nashinze kugira ngo abantu bamenye umukunzi wawe bategereze ushinga ivi vuba bazabibona tubwire ni nk'akahe kantu nyine kakwibutsa ubuto bwawe nk'akadega wakoze nyine mu butoya bwawe uvuga atari ko nari nyiri umwana koko akadega nakuruye umugozi wari uri muri Daihatsu ya papa ndi kurya umunyenga noneho nkubita kiribite namanuka mbanza hano nararize yari umunsi nari nanabatijwe nibyo binyereka ko nakoraga amadega nyine yo gukubagana nk'umuntu wenda yagutumiye ngo musangire wenda ranshe cyangwa dina akagusaba akavuga ati ngo utegurire iki ni nk'ibihe bintu bibiri by'ibanze wamubwira bitagomba kubura kuri iryo funguro inyama n'imboga inyama n'imboga imboga ziri ukwinshi hari amashu hari intoryi hari dodo za dodo ibintu nk'ibyo bya kinyarwanda imboga z'ikinyarwanda urebye z'umwihariko iyo wambaye neza wambaye gute classic nk'uko ngoko ishati ipantaro n'aga karavati niko nkunze kuba nambaye neza nibwo uba wumva wambaye neza cyangwa se bigaterwa n'aho ngiye nibwo nakumva ko najyanishije naho yes ntago watubwiye umukunzi wawe ashobora kuba ntari cyangwa adahari ibyo ntitwabimenya ariko se umukobwa mwiza kuri Sekamana ni umukobwa umeze ute ni umukobwa ushinguye umukobwa
ufite kunakeye no kuvuga ngo inzobe ufite umutima mwiza ari elegant umuntu ahita byumvuze ngo umuntu uri elegant nyine ari ushingwe uteye neza urana ngo ni wa mukobwa utikoraho mukobwa uteye neza hari abakobwa babyibushye hari abananutse uteye neza kuri wowe wateye uteye neza ni ukuvuga ngo basenyi we udasumbana n'ahandi hejuru kandi mu nda ari hatoya kandi niba akora siporo ari ukuntu afite ari jeyante biba byiza wa mukobwa urebe ukabona amaboko yarakomeye ni agatepesi ko numva ari ibintu byinshi uzamubona barahari mu majimo henshi uratambuka ukamureba ariko ukaba utaramuganiriza ngo urebe iyo umuntu akurikiranye amafoto yawe abona uri umusore ukaraze ubundi ukora iyihe siporo ukora nka siporo kangahe mu cyumweru ni iminsi yose no mu buzima busanzwe narinjira muri fashoni nari umutubariri niyo mpamvu ahari ubona ko ibintu wenda umuntu afite fizikali ifite ari fitedi cyane uranyibukije wari umufutubareri nibyo kandi koko muri famiye yanyu mufitemo abafutubareri benshi ngira ngo hari Sekamana Maxime hari Leandre bose ni abafutubareri kubera iki wowe wahisemo kujya mu kumurika imideri njyewe nabanje kuvunika nacitse intege ni ukuvuga ngo hari na gahunda yaje yo gukinisha ngo abana batarengeje imyaka 20 twari tumaze kugera mu itatu twabaye abaviye ukabona nyine haracyarimo ibintu biguca intege yenda wugabanya ntangira kwinjira mu bintu bya fashoni gutyo ariko byaturutse ku mvune nagezeyo mu ivi wenda tugana ku musozo ni nk'ubuhe butumwa wenda waha abanyarwanda n'abantu bakunda ibintu by'imideri muri rusange ubutumwa abantu benshi basigaye bakunda kwambara neza ngira ngo urabibona ni uko ahubwo bakomeza kwitabira cyane ibitaramo bya fashoni ndetse no gukundisha abantu fashoni cyangwa se ni ukuvuga ngo imyambaro ikorerwa mu rwanda wenda bakajya bitabira ibitaramo bakareba byinshi bagakwiye kwigana mu myambarire yabo ya buri munsi yo gutembera ubundi fashoni igera mu bintu byose ukareba telefone nziza igezweho ijyanye n'imyenda wambaye isaha se ibintu byinshi cyane wakoze cyane kutuganiriza urakoze cyane kanda ku kamenyetso k'umutuku kanditseho subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasanga ahandi turabakunda.